Alors, Stéphane Monceau, je suis très content de revenir sur le site de Gahanga 1, qui est finalement en finale. Je ne vais pas traîner sans transition. Prenez la parole. Bienvenue déjà. Merci. Bienvenue, c'est vrai que c'est la troisième fois que tu viens maintenant ici et à chaque fois ça change beaucoup. Beaucoup. Je pense que tu le vois là en plus après la saison des pluies, ça a commencé à pousser et tout. On voit vraiment, ça commence à ressembler à ce que ça va être. On a quasiment terminé puisqu'on va terminer les travaux je pense pour cette partie-là fin juillet. Fin juillet, on a vraiment presque tout vendu, il reste 6 logements à vendre seulement. Donc ça, je pense que ça va aller très vite. 6 logements qui restent. Il y a combien à peu près? Je me souviens pas. Sur cette première étape, 67. 67. Ouais. Ouais, donc tout est parti. Mais il en reste quand même 6. Et puis après, nous dans le planning, on est en train un petit peu d'apprendre de tout ce qu'on a fait ici. Oui. Et on va développer 4 appartements de 3 chambres. Un peu avec un concept différent parce qu'il y a une vraie demande pour les 3 chambres et c'est vraiment intéressant de le regarder parce qu'on a enfin réussi à avoir un prêt hypothécaire, là, les prêts mortgage avec la banque de Kigali. Ça a été beaucoup de discussions, mais c'est important parce que pour les clients qui vivent, qui travaillent à Kigali, c'est vrai que pouvoir avoir accès à des prêts, c'est important pour acheter, quoi. Donc on va développer ce modèle d'appartement. Et puis on a Gahanga 2 qui va venir vraiment très vite, je pense juste après l'été, puisqu'on a déjà le terrain, le permis est en cours et on va démarrer dans la foulée, quoi. On va démarrer dans la foulée. Donc comme tu le disais, Girinzu, ce n'est pas juste les projets, c'est une entreprise. Et on a vraiment, c'était important pour nous, si on en a parlé, Jacqueline en a parlé aussi, on a construit l'entreprise en même temps qu'on démarrait le projet, en même temps qu'on faisait les designs. Et alors là, tu ne vois pas toute l'équipe aujourd'hui, parce qu'elle est plus nombreuse mais tu vois, tu vas rencontrer 3 personnes qui... ça nous tenait à cœur de les présenter parce qu'ils sont vraiment au contact de la réalité de ce qu'on fait. Donc plutôt que de parler des heures, moi je te propose, je te les présente. Et puis comme ça, ils vont pouvoir dire tout ce qu'ils veulent et c'est bien comme ça. C'est très Alors, gentil. donc on a David. Oui. Donc David est site manager et il est en plus en charge particulièrement de toutes les finitions. Donc c'est vraiment quelque chose d'important pour nous parce qu'on a voulu vraiment pouvoir avoir vraiment un bon niveau de finition et faire vraiment attention à comment on travaille pour y arriver. Et c'est David qui est en charge de tout ça. Jacqueline, qui est architecte, donc qui a travaillé avec Robert, notre deuxième architecte sur tout ce site. Et Jacqueline qui regarde aussi beaucoup toute la partie qui est travaux extérieurs et travaux de finition. Et puis René qui est ingénieur civil et qui est spécialement en charge du design et qui est vraiment avec nous depuis le tout début de l'aventure parce qu'on a commencé par tout ce que tu vois qui a été construit. On l'a construit de manière virtuelle, en 3 dimensions sur les ordinateurs et toute cette modélisation, c'est René qui l'a prise en charge. Voilà. Donc moi je suis super heureux que tu puisses les rencontrer. Parce que c'est bien de voir au cœur de l'ouvrage ce qui est fait. Et puis ils le savent mieux que moi. Vraiment mieux. Merci beaucoup pour la présentation. Jacqueline Muka Mazimaka, David Rugamba, René Shyaka, Stéphane Monceau, nagira ngo mbashimire kuba mwongeye kunyakira kuri iyi site ya Gahanga ya mbere. Nk'uko maze kubiganira na Stéphane Monceau, umuyobozi wanyu, nagira ngo mbasabe, tumaze iminsi tuganira nawe, mwarabibonye igihe nazaga mu myaka 3 ishize, ariko ndashaka kumenya mwebwe ibyo mukora nyuma y'abayobozi banyu, uko banyeretse uko hano hatangiye, banyereka uko buri mwaka nazaga hari ibikorwa bigeze. Uyu munsi nk'uko Stéphane amaze kubivuga, iyi Girinzu, iyi site ya Gahanga ya mbere imaze
kugurwa n'abantu kuri 99%. Ni ukuvuga hatangiye mu by'ukuri hagiye kurangira hararangiye. None nagira ngo ibikorwa mwerekanye tumenye ababikora baribo n'ibyo mukora. Reka dutangirire kuri David. Nagira ngo mbereke inzu imwe mu nzu zirangiye. Yego. Ho nicyo nababwiraga, itandukaniro n'andi makampani, igira inzu ihereza uburenganzira umukiriya bwo kuba yagira uruhare muri finisiyo zikorwa. Harimo ibintu bimwe na bimwe agenda ahitamo akorerwa. Dufite sisiteme, ni urugi, inzugi z'imbaho zikozwe mu bwoko bwa ribuyu, nziza zikomeye zishobora kurinda gutuma imvura itarwica kuko ruba ruri expose hanze. Ibi nabyo biri mu byo ukora mu nzu. Turabanza ziba zumishijwe neza cyane ku buryo zitazagira ikibazo nuzishyira hanze. Ni igiti muba mwizaho mbese. Mpereye ku mirimo uburyo ukorwa, twitangiriro inzu tuyisanga hari ikipe ya mbere iza igakora, inzu ikaba ihagaze, twebwe tugatangiriraho. Nibwo inzu tuyigabanyamo ibizi inkuta, mugenda mubona tuyikatamo ibyumba bitewe n'icyo umukiriya yakunze. Noneho ubundi tugatangira no gukora n'ibindi bikurikiraho. Ariko dukoresha sisiteme ijyanye no kugira ngo abayobozi baba baradushyiriyeho yo kugira ngo inzu mbere y'uko itangira twebwe turicara tugakora puraningi y'uko kugira ngo inzu mu gihe cyose izaba irimo kubakwa itazigira ihura n'imbogamizi, kuko imbogamizi tubanza kwicarana n'abarchitecte tukazikuraho, tukicarana n'andi madepartement yose tukabikuraho, noneho abantu batangira gukora bakihuta buryo inzu irangira mu gihe gitoya. Tukaba bafite n'amamateriyozi abaha precision cyane kugira ngo finisiyo ibe yo ku rwego rwo hejuru. Nababwira nk'aka ni laser line. Iyi laser line idufasha kureba umurongo w'inkuta cyangwa mu nivo y'inzu yacu yose, bityo arayikoresha kugira ngo arebe ko atarimo guhengeka igikuta cyangwa atarimo akanayifasha kugira ngo arebe ko amakaro yose ari kuri nivo ashaka, cyangwa mu gihe ashaka pante bikamufasha. Naberekeraho gatonya. Ubu ngubu iyi laser line gutya iba imeze, iba irimo kuma nivo yose y'inzu. Ndabaha nk'urugero. Ubu ngubu nk'abantu besitaye amashanyarazi, tuba dufite ama interrupteur yose cyangwa bino bikoresho ducanisha amatara biba biri ku murongo umwe rwose mu nzu yose. Nimba turi kuri iki gice, ubu nakwereka nk'urugero. Ubu ureba ukabona interrupteur iri kuri 55 n'igice. Wajya no kuri iyi ngiyi nakona kuri 55. Zose ziba ziri ku murongo umwe. Ziri ku murongo umwe. Ibyo nibyo dukoresha tugena nivo na parafo, byose niko tubigenza. Ikintu cyose gikore aka kantu bakitunga icyari bakita laser line. Ni agahanga. Ni ibikoresho duhereza abafundi kugira ngo bagire precision nziza ihagije. Tukabahereza n'ibikoresho byose bakabitangirana kugira ngo umukozi mu gihe atangiye gukora ataza guhagarara, ahubwo atangire gukora ibintu byose ari buze gukenera abifite ku ruhande rwe. Sisiteme dukoresha sisiteme tuba dufite y'amakipe. Buri kipe iba ifite ikintu cyayo ikora cyihariye. Hari ikipe yubaka zino nkuti zigabanya, hari ikipe ishyiramo amashanyarazi, hari ikipe ishyiramo amazi, hari ikipe ifunga n'amadirishya, ikipe ifunga plafo. Zose ziba zigiye zitandukanye ariko zifite abayobozi abo twita aba team leader. Bo baba bagenda bakurikirana umurimo hafi nk'aba chef d'équipe. Bityo rero
nk'iyo dupanze buri mushefu d'equipe we araza agafata ibikoresho byose ari buze gukenera ku murimo akagenda agatangira akazi n'abafundi ku buryo nta yindi muvuma ari buze kugira ngo hagati mu munsi araba ari konsantere ku murimo mu nzu runaka. Umaze imyaka ingahe ukora uno mwuga? Maze imyaka 5. Muri iyo myaka 5 aho wakoze hose ni iki gishya muri gira inzu? Ni iki wumva kidasanzwe ukurikije ahandi wakoze? Ndaza kukigabanyamo ibice bibiri. Ndaza kuvuga mu bwubatsi muri rusange, nonze no mu bijyanye n'imidugudu, kuko burya nayo imidugudu nayo ni ikindi gice cy'ubwubatsi cyihariye. Ndebe muri rusange mu bwubatsi igira inzu ikintu nayiboneye cyiza gitandukanye n'ahandi hantu nagiye nkora. Bafite sisiteme iba yaragenwe n'abayobozi bacu idufasha kuba uko ukoze inzu imwe bikongera experience yo gukora indi ya kabiri. Aho ni mu bijyanye n'ibikoresho bikenerwa kugira ngo umurimo runaka ukorwe, ku bijyanye n'igihe uwo murimo ukorwa, noneho ku buryo ejo nujya gukora ya nzu yindi uzaba uzi iki gikorwa gikorwa n'abantu bangana gutya, gikorwa n'ibikoresho bingana gutya, bityo ushobore kubigura cyangwa kubitegura akazi kataratangira, bityo ku buryo umukozi yatangiye uko amakipe agenda akurikirana uko babipanze nta hantu na hamwe bari buze gutinda, barihuta kuko buri bintu byose babanje kubitegura mbere. Byiza cyane. Muri make wishimiye sisitemu nziza, ugenda mbese utera imbere bitewe n'aho ugeze. Noneho hari mu bijyanye n'imidugudu ikintu gitandukanye n'indi midugudu yose ni uko hano umukiriya yaje agira uruhare mu finisiyo izamukorera. Arashobora kuvuga ati ndashaka iki, twebwe abarchitecte baragishushanya, ababubatsi tukareba ko gishoboka muri technical terms, noneho ubundi nyuma kigashyirwa mu bikorwa nk'uko umukiriya acyifuza. Ikindi kintu cyiza iyo umukiriya yaje guhabwa inzu habaho icyo bita nakwita reception provisoire. Umukiriya araza akareba utuntu duto aba abona tutameze neza, twebwe noneho tugafata wa mwanya tukatumukorera utwo tuntu duto yagiye avuga, tukamuhereza inzu imeze neza nta kintu ikibazo na kimwe kirimo. Reka tubaze undi mugenzi wawe nawe adusobanurire ibyo akora bijyanye no hanze wenda. Duhereye nko kuri iyi nzu tutagiye kure kuko zose zigiye zimeze kimwe, haba hari inzu iteretse mu kibanza, ikaba ifite ubusitani imbere, ikaba ifite n'inyuma. Nk'ubu uruhande turiho ni ubusitani bw'inyuma. Urabona clôture yacu ni ibyatsi cyangwa ibiti, ubwo ukareba inyuma. Ibi byose ni wowe wabishushanya? Yo mu bishushanyo. Ubwo impamvu izi nzira zimeze uku nguku ni ukugira ngo infiltration y'amazi yorohe. Urumva amabuye niyo ukandagiraho mo hano amazi akaza agahita agenda mu butaka. Aha ngaha ubu ni amazi bo mushaka kwahita? Ariko harimo n'ubwiza bw'inzira kuko no kugira ngo hataba ikibazo cya temperature nyinshi hano ubushyuhe muri village. Ibyatsi bigira akamaro kenshi cyane. Byongera bituma n'abantu baruhuka mu mutwe akenshi. Tugiyemo nk'aha imbere urabona twe cyane ni ibyatsi no connecting abantu. Urebye nk'aha haba hari ubusitani bunini cyane kuri buhagije, noneho buri muntu bamuha ibiti 2 by'imbuto kuko imbuto nazo ni ubuzima nk'uko mubizi. Hano harimo ipapayi, hakabamo na voka hariya. Buri nzu bifite igiti bibiri mubaha by'ikaze. Yaje yongeramo ibindi cyangwa akanareka ibindi, nta kiba bitwaye. Wanakwicaramo ukaruhuka. Ni ahantu rwose umuntu areba kumva icyatsi iki. Pasiparumu ni nziza, umuntu ashobora kwicaramo, ushobora kuryamamo, aba ari nziza cyane. Buri nzu yose ni uko imeze, ifite iyi jaride. Noneho muri aha ngaha harimo nk'ibyo bifata amazi, nyine ntabwo wabibona kuko birimo hasi.
ibyobo ambo amazi y'imvura nayo araza agahita ajya mwaho ngaho akayimfilitira, hakabamo n'ahaca amatiyo y'amazi avuye muri dushe no muri tuwarete, byose bifatirwamo hano muri jaride. Mbese hari ibyo tutabona biri munsi hano, ariko bidusobanurire neza ayo mazi ari hano munsi, ongera ubinsobanurire. ni ukuvuga ngo mo hano munsi nk'amazi y'imvura aba yavuye ku gisenge araza akajya muri icyo cyobo, nkeka ko aca muri notiyo, yego aza muri notiyo ikaza imvura irayazana, niba mbibona neza irayazana hejuru, yego akamanukira mo aha ngaha agahita aza, tugahita tugira icyobo mo hariya kiri hariya hiya mo hagati hariya hateye turabyo, yego none mukabamo ariho tuyafatira agahita akomeza mu butaka. Okay. Là je comprends, ku buryo amwe atwara amazu n'ubutaka hagabona aho aca, hano ntabwo yabona haca, araza akahita asubira mu butaka. Yego. C'est bien, j'apprends beaucoup. Ngiye kubereka ibibuga by'abana bashobora gukiniramo, parikingi n'inzira ukuntu imeze neza, no ku zindi nzu bya biti by'imbuto twavugaga, kuko hariya ntabwo byagaragaraga neza cyane turebye. Iyi ngiyi ni imwe muri jaride dufite, ahangaha dufite jaride mwatangiye no ku byatsi. Iyi ni n'indi sisiteme yo kugira ngo dufatire amazi mo hano twirinde ko ajyamo hariya mu nzira, amazi y'imvura ashobora kuza akajyamo hariya. Ibi byose ni ibyawe, ni wowe wabitekereje, wabishushanyije, twabitekerereza hamwe. Aha rero iki ni ikibuga kimwe cy'abana, ahangaha uri umubyeyi ukaba ufite umwana nta kibazo wagira ngo wenda ngo ari bugire irungu. Hano harimo ibibuga bigera nko kuri 5, iki ni kimwe muri byo. Ahangaha haba harimo amatiyo y'amazi n'ay'amashanyarazi agenda amashanyarazi hano. Iyi ni boîte ibigaburira hose cyangwa ibigaburira izi nzu zaha. Buri murongo ufite ibyawo. Yego, harimo amaboîte menshi yitwa Fidapira. Amazi nayo acamo ahangaha amatiyo yayo, agahita akomerezamo akagenda. Nta gaze mugira? Nta muyoboro wa gaze murashyiramo? Gaze izi bakoresha bacana, ntaho mwateguye? Ahangaha gaze ntago ukuntu twabipanze, icupa rya gaze zajya riba ririmo inyuma hano nk'inyuma, habe harimo agatiyo kazajya gahuza iyo gaze n'imbere. Ni uburyo bwa sekirite. Ni sekirite yo kugira ngo hatazagira umuntu ushya cyangwa hatazagira inkongi iba mu nzu, rigomba kuba riri hanze. Ikindi buri nzu igiye ifite ikigega cy'amazi kibika amazi ya WASAC, nka sitokaje y'amazi ya WASAC, igihe yagiye ukagira mufite stock, ukaba ufite ayo uri bukoreshe. Kuri clôture y'imbere tugira za hibiscus nk'uko nabivuze kare, kuko nk'ubu yirebye nta mahwa ifite nk'umwana agakoraho nta kibazo yagira, ariko nko kuri clôture yo hanze ho dukoresha zitwa bougainvillier, ziba zifite amahwa, nk'aho amazi y'imvura yiguye rwose nta kibazo cyaho tuba dufite, arajyamo hano. Noneho kuko nino nzira ibije iganamo hano ntasagutse ajya muri iyi pasiparumu ahangaha, nta mazi yamanuka ngo ajya mu kibanza cy'umuntu. Nubwo bimeze gutya ntabwo ashobora kurenga, yiragwa akagaruka iyo yabaye menshi, atagiye mu butaka hano muri ino nzira asubira inyuma akajyamo hano. Nk'ino nzira ukunguka imanuka ntabwo twakwizera ko amazi yose azimfiritiramo ahangaha, ahubwo harashobora kuzamanuka akabamo menshi, kuko nko kuri iriya ruguru wabonaga ko amazi agaruka ajya muri jaride, ariko kubera iyi manuka biragoranye. Niyo mpamvu twashyizeho iki giti ahangaha, nubwo tukireba ari igiti ariko mu by'ukuri gifite akamaro kenshi, kiriho gutanga ubwiza, gutanga ubuzima mo hano no gufata amazi muri cyo ubwacyo. Kuvuga ngo ahangaha ku kimeze, amazi yamanutse hazazamo n'aba menshi adakomereza ajya nko muri kiriya. Ntabwo ari igiti gusa, bifite icyo bivuze, gifite n'akamaro kimaze. Kuganira namwe rero mukora kano kazi, umuntu yumva importance buri gice kigize inzu icyo kimaze, kuko hari igihe umuntu abibona akabona ari igiti nyine, akabona ibyatsi, ariko ahangaha umuntu yumva akamaro kabyo, ntabwo ari umurimbo gusa.
buri giti cyose giteyemo hano gifite icyo kivuze. Urabona na parikingi ukuntu ikoze, igihe ifite ibyatsi nabyo bifasha muri ya infiltration y'amazi akamanukamo munsi. Aha hose ni parikingi. Ibi ni parikingi. Noneho urabona nk'aha ngaha naho ibi biti biteyemo aha nabyo bizaba bifata amazi yaje nko mu muhanda. Urabona nk'iriya tiyo iri hariya izamutseho ibiti. Tuyirebe. Ibi biti byitwa jasmine. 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 Hari abantu bitwa ba jasmine. We hari umuntu nzi witwa Jasmine. Akazina keza. Biba bifite impumuro nziza y'utu turabyo. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni iyi tiyo izamutse ihuye n'umwobo ufata amazi yavuye muri tuwarete, ayo bakarabye, urumva bafite impumuro. Twanze ko iyo mpumuro izazamuka ngo ijye nko muri village igire. Ahubwo uzahita uhita uhura n'aka kajasmine. Biteye bimera neza cyane. Muri abahanga cyane rwose. Niko. Kaba gahumura neza. C'est bien. Ubwo umuhanda nawo kuwukora biri mu nzira. Naho uzakorwa muri systeme kugira ngo amazi afatwe. Ntabwo dushaka ko abaturage bazagira ikibazo cy'amazi aturutsemo hano. Yose azafatirwamo aha ngaha. Ni byiza cyane. Tukagiramo n'imbuto. Urabona nk'ubusitani. Nk'ubu busitani buri hanze ntabwo buri mu kibanza cy'umuntu. Buri muri village yose. Muri village. Wishakira ipera ushobora kuza ukarifata, ukarica nta kibazo. Kandi nawe urabona bifite akamaro ko kuzagira amazi rifata. N'uyu ni umwembe. Iyi ni avoka, dufite imbuto nyinshi atari ngombwa ngo zibe mu kibanza cy'umuntu. Byiza cyane. Stéphane, avant que je passe la parole à René, il y a quelque chose que tu voulais dire? Oui. Après, ce que Jacqueline vient de dire, en fait, c'est la question de l'eau, qui était quelque chose de très important pour nous, en fait. Puisque dès le début du projet, ce qu'on a dit, c'est qu'on refusait que l'eau qui tombait ici, elle aille chez les voisins en bas. Parce que quand tu construis, c'est facile, tu sais, tu pousses les problèmes. Puis après, c'est les gens qui sont plus bas qui ont les problèmes à ta place. Et ça, on a dit non, ça, on ne fait pas. L'eau avec les collines, c'est un sujet, on le sait malheureusement trop bien au Rwanda. Il y a trop d'événements qui le rappellent souvent. Et on a travaillé, le premier plan qu'on a fait ici, on a travaillé avec des chercheurs de la Sorbonne, de l'université en France, qui sont venus travailler ici avec les équipes rwandaises. Et quand on a défini le plan de toutes les maisons que tu vois, on l'a fait en fonction de l'écoulement des eaux et en fonction des vues, parce qu'on voulait que tout le monde puisse avoir la vue, parce qu'elle est très belle. Et ça, c'est René, qui en parlera tout à l'heure, mais qui a fait tout ce travail de positionnement en 3D. Mais pour revenir à l'eau, on a commencé à concevoir comme ça. Donc on a fait la conception générale. Tu as peut-être vu tout à l'heure, quand on était dans le jardin de l'autre maison, il y avait une station météo derrière. En fait, on a installé une station météo depuis plus de 6 mois ici. Et en fait, cette station météo, elle nous permet d'enregistrer le vent et la pluie, les précipitations, mais aussi la température à l'extérieur et à l'intérieur des maisons. Parce que comme c'est un design nouveau, on veut vraiment continuer d'apprendre et continuer d'améliorer. Et donc, on le fait par rapport à l'eau. Et tout ce que Jacqueline a montré tout à l'heure, les systèmes de drainage, etc., ça, c'est vraiment un parti pris de faire comme ça. De dire, on n'a pas la solution dans une université, on n'a pas la solution dans un bureau d'études, c'est la nature qui nous donne la solution. Donc on regarde comment ça se passe, on est patient, on attend la saison des pluies et on corrige. Et ça évite de faire des grands murs de partout, ça évite justement de faire des trucs où on ne sait pas gérer, on finit par tout mettre dans un caniveau qui va chez les voisins. Mais ça se fait avec beaucoup de patience, et quand je voyais Jacqueline en parler, et je sais que René a beaucoup travaillé aussi sur ce sujet-là, et d'autres, je suis vraiment très très content. C'est un vrai travail d'équipe entre nous, vraiment, mais aussi avec notre environnement. Hano muri Girinzu nkora ibijyanye no kubaka inyubako cyangwa se ibindi bikorwa ari byo bitanga amadetaye cyangwa se ibipimo bakoresha mu kubaka amazu hano. Ubwo gihe n'ikipe dufatanyije akazi nkuko turi buze kwabona hariya mu biro aho dukorera, niko kazi kacu. Harimo abagena amazu cyangwa se aba-architect, harimo aba-engineer, harimo ubwo nanjye ndi muri abo ngabo nyine.
bamwe dukorera hano i Kigali abandi nabo bari Paris. Ni ukuvuga ngo uburyo amazu agiye apanzemo hano tuba twaragiye tubyigaho kugira ngo buri muntu wese utuye aha ngaha abenshi bazabe bafite view ya hariya hakurya kuko niho hari ubwiza kandi ubwiza nacyo ni ikintu cy'ingenzi buriya umuntu wese akurikira ahantu hari heza. Mu by'ukuri rero ibyo byose iyo tubishushanya no kugira ngo nibaza kubyubaka aha ngaha bitazabusana nuko byifujwe mbere y'uko umushinga utangira. Ubwo twe niko kazi dukora, nanjye niko kazi urebye nkora mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Aha naho ni parikingi nta kure yabitubwiye mu kanya. Yego, aha ngaha ni parikingi. Ubu navuga ko bakoze agapande ka mbere mu kuyitegura. Ubu hazakurikiraho ibijyanye no kurangiza gutera indabo. Hose hazajyaho indabo, hari imodoka, hazajyaho gupanga indabo, gushyiramo aho abantu bagiye bagabanira nyiri parikingi no kuzita amazina kuko buri wese azaba afite aho aparika imodoka ye. Mu myaka yashize ntabwo inzu zari zimeze gutya, ubu ziragaragara neza, zimaze. Ndabona harimo n'abantu hano. Hano hari abatangiye kuzana ibikoresho byabo byo kugira ngo bazabashe kuhatura. Aha ni handi mu cyiciro cya nyuma cy'aho bari gutegura, nabo bari muri finisage uko batangiye gutera ubusitani. Urabona nk'iriya tiyo naho amwe twabonaga ururabo ntibararutera, ariko mu minsi iri imbere zizaba zaje nazo bazitereho. Iyi niyo ya nyuma mbese muri Gahanga ya mbere. Yego. Ibindi bisigaye ni ibikorwa rusange nyine birimo amaparikingi, birimo umuhanda, ariko nabyo ni mu gihe gito bigatangira. Inzira ni iyi ngiyi. Ubu za nzira twagiye tubona rero ni ubundi zitangira. Uko zitangira. Barabanza bakahategura muri ubu buryo, gakurikiraho gushyiramo aya mabuye no gutera ibyatsi, ubundi bigatangira gukura. Ubu iki kibanza turimo ubundi nicyo kibiro byacu, naho ni nk'ibisanzwe, imbuto zirahari. Zimeze nka habitation. Iyi ni sitasiyo ya meteo nyine. Ubu buri gihe ifata ibipimo by'ubushyuhe, ibipimo by'imvura yaguye cyangwa se n'iteganyagihe. Hari iyi ngiyi ifite sensa yayo cyangwa se akatuma gafata ibyo bipimo hano. Hari n'akari mu nzu ebyiri hano imbere. Hari inzu ya rugo, hari n'iyi ngiyi. Hose ibipimo ihora ibifata. Ubu gafite itumanaho mbese ku buryo gakorana na computer biri hariya. Yego. Kaba kari kuri interineti ku buryo kahora gatanga ayo makuru natwe tukayabika ku buryo mu gihe runaka tuzaba tuvuga duti mu Rwanda ibyo ari byo byose imvura ishobora kuhagwa ni iyi ngiyi, bikanadufasha noneho no muri byo n'ibyo guteganya bya biti bigenda bifata amazi mu muhanda cyangwa se n'aya mazi agwa ku majaride, niba koko ibiti twateganyije byo kuyakira n'uburyo twateguye bwo gufata ibyo bipimo bihagije, cyangwa se niba hari ibyo tugomba gutegura birenze ibi bitewe n'imvura cyangwa se n'amakuru twabashije gufatisha imashini nk'iyi ngiyi. Yego, bon twakomereza mu biro rero. Aha ngaha niho dukorera ibijyanye n'ibishushanyo muri rusange. Nkorana na Robert na architecte, nkakorana na Pacifique. Amakuru Robert. Pacifique ni engineer dukorana nawe civil. Pacifique muri aho. Na Jacqueline twahoranye. Yego, muri rusange na Stéphane twahoranye. Okay. Aha rero ndashaka mbere y'uko nkubaza ibibazo hano aba basore bose n'inkumi mbere y'uko tukugeraho ubu barimo barakora iki? Aba ngaba ni ikipe dukorana mu bijyanye no gutegura ibishushanyo bikoreshwa mu kubaka aha ngaha. Byose kuva mu gutangira na mbere yo gutangira yemwe bya bishushanyo dutegura bareba ko tugerageza kureba niba bizashobora gukoreshwa koko cyangwa se niba hari ibyo tugomba gukosora. Byose ubundi bikorerwa aha ngaha cyangwa se tugafatanya n'ikipe yo mu Bufaransa Paris mu kubitegura no mu kubishyira mu bikorwa, hanyuma byarangira tukabyohereza abashinzwe kubaka bagatangira akazi. Ubundi igihe akazi kanjye icyo nshinzwe mu by'ukuri ni ugukora kubaka inzu no kubaka uyu mudugudu muri computer cyangwa muri mudasobwa, tukareba ese wa mudugudu abashitekte baporopoje ese bya byifuzo umuyobozi yifuza bizashoboka, ese nabishoboka bizaba bisa gute cyangwa se bizaba bifite izihe mbogamizi. Nyuma y'ibyo ngibyo hagakurikiraho kureba bya bintu tuzubaka hano bizakenera ibikoresho bingana iki.
amatafari, ibyuma, amasima n'ibindi. Nyuma y'ibyo ngibyo hagakurikiraho kohereza ayo makuru yose mu bashinzwe kwiga ibijyanye n'ibiciro. Bya bindi bakabirebera bizatwara ikihe giciro. Byarangiza tukabyohereza mu bashinzwe kubaka. Kubaka barabanza bakabigerageza bakareba ese bya bintu birubakika. Nyuma yo gusanga byubakika, yego bagakomeza. Iyo basanze harimo imbogamizi, izo mbogamizi turicara tukaganira nanone nk'ikipe muri rusange. Ubwo akazi kanjye kaba ari kakandi n'ubundi. Ibitubakika turabikosora mu buhe buryo. Ubu urugero turiho turi mu gutanga ibishushanyo bikoreshwa mu bijyanye na finisage, ariho David twahoze tuganira kare ari gukora. Umushinga utangira hakorwa igishushanyo cy'ukuntu inzu zaba isa n'ibizaba birimo mo imbere. Ni ukuvuga ngo niba aho kwinjirira ibijyanye no mu ruganiriro, aho kurira, aho gutekera, mu bwiherero ndetse n'ibyumba. Ibyo iyo tubirangije dutangira gushyira amazu hamwe. Gushyira amazu hamwe tukareba ya mazu ese azaba ateganye gute, ese azaba abusanye gute. Ibi byose mbona nigira inzu Gahanga ya mbere. Yego, ibi byose niko bimeze. Mbona bya bice byose. Ni ukuvuga nk'aho twahoze dutembera kare twaciye haruguru ahangaha aho twabonye za nshinge dukomeza muri ubu busitani haruguru turatambika tuza kumanukira ahangaha ariho twarebye cya giti cyakira amazi y'imvura n'aya maparikingi y'imodoka. N'ahangaha ni ibijyanye n'ibiti byahatewe. Hamwe twabonye umwembe, avoka ndetse n'ibindi biti. Ubu n'amazi ni uku agenda afatwa na biriya biti. Muri rusange ni iki gishushanyo duheraho, hakurikira ibindi bishushanyo by'inyubako cyangwa se by'inzu ubwayo mu by'ukuri. Harimo ibijyanye no kwerekana ibipimo bijyanye n'amaferabeto cyangwa se ibyuma biri mu birenge by'inzu cyangwa se footings. Yego, ibi biba biri mu butaka. Ibindi bishushanyo bihari dutegura ni inzu ubwayo. Ubu iki ngiki tureba ahangaha ni inzu turimo, ariko hakaba twerekana ahangaha ibyuma birimo cyangwa se ferabeto zirimo cyangwa se reinforcements mu cyongereza. Akantu kose kari mu nzu mukazi mwaragakoze. Ibi bishushanyo bigaragaza nuko bya byuma byambarana. Ni ukuvuga ngo inzu tuba tuyubatsemo hano, akaba ari naho duhera tumenya ibikoresho bizaba biyubatse ndetse tukanamenya agaciro kabyo, babandi bagena agaciro k'inzu. Ubwo iyo hagize ikibazo kivuka niho tugaruka tukareba duti ese cya kibazo tuyikemure gute. Ubu Robert arimo arubaka inzu. Robert ubu ngubu ari gukora ku mazu abiri azubakwa hariya haruguru, ariyo umuyobozi yavugaga kare. Azaba agizwe n'ibyumba 3 yubatse mu buryo bwa apartema. Ubu niyo faze akirimo kureba uko azaba ateretse mu kibanza. Nyuma yo kubikoraho azabyohereza nk'iwanjye, noneho nzerekane coordonnées cyangwa se amakuru ajyanye n'aho iyo nzu izaba iteretse mu by'ukuri, ku buryo itaba yayobye ngo ujye mu kibanza cy'undi muntu cyangwa se ngo yubakwe aho itagenewe. Après cette belle balade ici au village Girinzu à Gahanga 1, Stéphane Monceau, qu'est-ce que tu peux nous dire pour terminer cette journée? Alors c'est bien parce que c'est la 3e fois que tu viens. Oui. Je suis content que là tu aies pu rencontrer David, Jacqueline, René, qui pu montrer ce qu'on fait ensemble. Parce que ce qui est important avec Girinzu, pas seulement sur le projet, mais ce qu'on construit, c'est une entreprise où on travaille ensemble. Et comme ils l'ont dit, je crois, c'est en mélangeant les avis de chacun qu'on trouve la meilleure solution. Murakoze cyane. Nk'uko mumaze kubyumva rero, Stéphane Monceau amaze kutubwira uko yishimira gukorana n'urubyiruko rw'u Rwanda, uko kuba yakora ari umwe cyangwa se bakora ari agace gatoya bidahagije, akaba ashimishijwe no kuba ari kumwe n'urubyiruko rw'u Rwanda nk'uru nguru kugira ngo bakore ibikorwa nk'ibi ngibi. Kuri we ati n'ibyishimo n'akazi dukora twishimiye abo turi kumwe. Ni byiza rero nk'uko twakomeje kubivuga, gusoza turi kumwe gutya mu myaka 3 yashize, imyaka 2
twerekanaga amazu uko ahageze, turi kumwe n'abayobozi, ariko noneho turi kumwe dusozanyije uyu munsi n'urubyiruko rushyiramo ibirungo rukora kugira ngo aya mazu ahagarare gutya.